Paul, nk'uko wari ubimbajije, ubuzima ahangaha bwarakomeje. Abantu bakomeje ubuzima bwabo busanzwe bwa buri munsi. Aha nari nagiye gukora ka siporo, urabona ko hari abantu bakomeje ibikorwa byabo bikorera siporo ndetse nta n'ubwoba bagifite. Nk'uko nyine nari ndimo mbikubwira, twebwe Abanyarwanda bari mu Bushinwa kugeza kuri ubu ngubu ntekereza ko turi hanze yo guhura n'ikibazo mu buryo rusange. Hanyuma nk'uko wageze kubimbaza, ambasade kuva iki cyorezo cyatangira yakomeje kuba hafi Abanyarwanda baba mu Bushinwa, yabashishikarije gukomeza gukurikiza inama Leta y'Ubushinwa yatangaga, kuko twese dufite imbuga duhuriraho abayobozi ba diaspora ndetse n'abambasade bakomeza kuduha ubutumwa butandukanye banyujije kuri izo mbuga. Ndetse yagerageje no kuba hafi abantu baba muri za kaminuza, cyane cyane babaga Wuhan, batashoboraga gusohoka ngo bajye kwihahira mu masoko cyangwa se batahahirwaga na kaminuza yabo. Yarabafashije ndetse nk'uko bigeze kubimbaza nanone, ambasade yari yaratanze umurongo n'uburyo abantu bafite ikibazo cyangwa bakeneye ubufasha bw'umwihariko bwihutirwa bashobora guhita bakontakta ambasade. Navuga ko ambasade yatubaye hafi cyane mu buryo bwa communication ndetse no mu buryo bw'ubufasha busanzwe. Kugeza kuri ubu ngubu rero, nubwo virusi yageze mu Rwanda, aha ngaha Abanyarwanda natwe dufite amahirwe menshi cyane yuko turi mu bantu baprofita kuba icyorezo aha ngaha cyaragabanyutse. Turi mu bantu bari kwiruhutsa, tuvuga tuti koko Ubushinwa bwashyizemo ingufu, natwe turumva twishimye. Nubwo tutagize uruhare rudasanzwe mu kubafasha guhashya iki gikorwa, natwe wenda ngo tujye hasi dukore tujye hanze dukore volontariat, ubukoranabushake n'ibindi, bitewe n'uburyo Leta yari yarashyizeho uburyo bwo kuturinda no kutaba no kutatwemera gusohoka hanze. Ariko mu by'ukuri twavuga ko nta kibazo kuri ubu ngubu dufite. Ndumva ari ibyo nabasha kukubwiraho kuri icyo kibazo wari wambajije. Yes, ni icyo.